Neza umwana. Uragenda n'icyo wakigabo. Yewe. Wowe nyine hari undi wese. Reka ye. Ntawe nje kukwakira igorega. Ceceka sha, twarabamenye. Umwana umuntu ntabwo yaba yaguhagije, waretse umuntu akirira. Kari karya umuriro. Ry'umuriro akabana b'iki gihe buzima busuzuma ingenge ry'umuriro si ngibi bigaho biri. Karya izo zuru zigabo. Reba bibaye ibirori bisi wa kigabo. Ikigabo ninde wa mwana we? Kigabo ni so. Ni papa. Akagabo. Ni njye wabwiye. Ngo nyine. Umwana usigaye we awubahuka ko kareba gusa ni njyewe. Ziba wa kagabo. Umwana ari kunzibisha akabana babaye bati ikintu mbanze niriye. Akandi nakwita akagabo. Iyo aho wa mwana watse nagiye ikiro mbanze iryo ase kuwungishe mama wawe ntabwo aguhagije, ntabwo aguhagije, murarya mukarya mukarya mukarya, wowe ukarya umuriho we. Wowe akarya umuhoro wewe. Indi urya umuhoro se wacyana? Wowe. Cyangwa umuntu yiriye. Ziba amenyo. Itonde nikorere mu biryo sha. Aha ni ibiki? Reka nirire wa mwana we, uri gupfa niki? Karya umuriro, karya amazi. Oh my God. Kandi umuntu aragukubita bige yanagukubise umwana. Umwana wese wa kigabo ko kigenza n'inzara. Njye kubwira. Vuga icyo ushaka niba atari inzara yakusanya hano. Inzara wa mwana. Inzara. Reka reka. Reka mama wacyana. Kereka mukurure nyine aze dutaye. Tukura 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 kandi wacyana ntabwo wumva umeze nka nyoko. Ibigabo by'iki gihe bisigaye bibona saa sita zigeze bikaza. Abo sinjye wa mwana we, arandebera kano kana nijye ntabwo njya mvumba sha. Umwana ni so. Reka mama wawe aje ntabwo yakemera ko nicwa n'inzara, urumva wa mwana we, jya uba wigira wowe. Kuko wa kigabo uracyari aha. Turashize none. Ubu nticyandiriye ibiryo by'umwana. Claudine, Claudine, iki kigabo ntabwo ariko ntabwo kigeze kikurira ibiryo kino gihugu. Buri saa sita kizaza kiza kurya. Ujya uzana iposho. Ntabwo naje saa sita, naje saa tanu muhishije. Turashize none. Sinzaza kurya. Yabiriye. Mama sure yabiriye yabimara. Akuzambeshyira byari ibyo nigeze njya byawe eh komeza. Shamva ko wigenje none uno munsi ntabwo uri burye hano. Sha wana mungari wasaba mwana buraye urabona ko umwana ari kurya umuceri waraye. Reka reka, ntabwo wakongera kundira ibiryo saa sita. Uyu munsi niwo wa nyuma nguhaye kuko ibintu ndabirambiwe. Wowe isukanira ibiryo by'umwana, nta n'isoni, ikintu cy'ikigabo gusa. Ihangane kabisa, ndikubona wasa namwabwiriwe umwana ari kurya umuceri waraye. Sha niyo mpamvu mubinyiye kandi mutakunda kubinyima mugumane ibiryo byanyu, ntabwo nabaseka kuko inzara ni yose kabisa. Wiriwe neza mama Ivani. Itonde, nta biryo bihari. Ako si njye kukuramutsa none kumwe ngo nta biryo bihari, yego si ibiryo. Ukuntu kavuga icyo gashaka kareke kuntera umwanya. Aha turashize Nawe none. ndi kubona wabwiriwe, uri kuvuga nabi mu gitondo nyikuramutsa ah goma. Apu nikagenda akantu kararya nikabyibuha n'ubundi ntabwo byari kuduha. Wiriwe neza. Nire ariko sinirwanya inzara nkawe. Aha turashize none. Cyane rwose. Abantu nimba nsigaye. Mbese numva ko hari hakurya bari kukwiyama. Isoko nyiyama, yego nabo barayiyama. Dore na hano urahaje. Buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, ubundi uba ushaka iki? Ibiryo? Cyangwa se ducuruza resitora ku buryo ushaka ibiryo buri kanya? Isafuriya n'umuntu nkawe. Mu isafuriya wadukoreye isaranje kane y'amazi uba uduturiye aha ngaha ku buryo ushaka ibiryo. Akajerekani nakazana nyaruka. Irukanka, irukanka, umva, irukanka urebe umva urabibona paka. Umva ko wigenje, ibi biryo by'uyu munsi byo muri uru rugo ntabyo ubona. Umva, nushake wigendere kuko nta biryo birimo. Uya mujye mwese urugo mvuyemo mwese ako mwarabipanze. Ariko umugabo wanjye azaza ava ku gikarayi uzana inda. Ntabwo ari inda, reka nanjye mba nkeneye kurya. Ukeneye kurya, wazashatse umugore akajya gutekera cyangwa ukajya ujya mu kazi. Akazi se wagakura? Abandi se bagakura ahubwo wanagenda ahubwo se unarazana inuza ngo nkumeneho. Ujyana reba ukuntu bigenza uzana ibiryo nawe. Ibiryo se by'iki? Ujya reba ukuntu bigenza. Hari injerekani y'amazi nakubwiye ngo watuye ahangaha cyangwa wigeze unyegereza amasahani? Nakayizanye ariko mfite inzara. Inzara. Ngamfasha. Natwe turayifite rero nushaka ugenda. Niyo mpamvu muri kuvuga nabi. Sha kabisa ako mwese uno munsi mwapanze ati mutari mwishwe n'inzara. Ngaho wiruze rero agatoto yose wayimaze, ushake wicireho rwose. Ahubwo se ngubu ugiye kujya he? Hari hanyuma nari. Njye nkugira inama rero, wajya kwikorera akazi kuko Kahise. umva nta kiryo cyangwa uzongera kubona nahari ibyo hose. Umva, nushake wicireho. Kumbe niyo mpamvu mwabipanze, narebye. Nta soni, uraje n'akada urashaka ibiryo, Yesu we! Bahane, ntabwo mfite akada. Ubwo nimba wanze akada, ubwo ni urudigi. Igise nanone. Atari urudigi, ariko ubundi ubwo ngubwo icyo ni iki wikoreye? Uza wirirwa mu ngo z'abantu bitekeye neza, ngo ukeneye ngo ibiryo. Ibiryo nyine. Ngahaguma aho ngaho njya kubikuzanira ma. Imana ishimwe sha, uyu niwe mudamu wa mbere neza mvuyeho akahita anzanira ibiryo. Reka bibangutsanye, dore ngo ndaribungabunga ahantu hose, nakabura ibigambira, akabura gatatu, akane akunguye ahantu bagiye kuma ibiryo, hagira vuba bizane kabisa. Dore inzara nirirwanye umunsi wose, saa sita yabaye saa sita, ewana kabisa. Imana ishimwe, bagiye kuma ibiryo kabisa. Umugore warasaze, ibise nibyo biryo umpaye? Reka ngende kuko inabi z'abagore nazibona. Umva, noneho ndamukize, Yesu we! Imana ishimwe. Ahubwo se n'abari abagore, kuko ntazajya kubagira inama ko ukuntu bazabigenza.